Kano mukongote niba uri umuyobozi nagufata gutya nago ari inka baragira fatamo hagati sibyo umuntu aba nanye aba code face Ibi byabaye mu rukererwa kuri iki cyumweru tariki 5 z'ukwezi kwa 7 mu mudugudu wa Ntora mu kagari ka Ruhango akaba ari mu murenge wa Gisozi wo mu karere ka Gasabo ubwo uyu munyerondo witwa Hungura Imana Jean Claude usanzwe akorera akazi ka kirondo mu murenge wa Gatsata n'ubusa karere ka Gasabo ngo yaratashye muri uyu mudugudu wa Ntora ahasanzwe atuye akaza guhura n'abari bavuye kunywa bafite inzoga mu ntoki ngo bakayisangira yashiramo yabura yo kugura indi bakamwadukira bakamukubita ibi bishimangirwa n'umutwara sibo wahangaha uvuga ko nawe akubitwa yabashije kubyumva bamutangiriye angaha saa 11 n'igice bambyutsa bankomangira ko numva induru mbyutse nsanga abahungu batatu bahagaze ahangaha uwitwa Gasitumbonye ariko yitwa Vedast undi ni Paparufa undi masanze n'uwitwa Mushi daza bitama magara inzego z'umutekano zirantabara ariko iyo bashaka kuvuga ko akubiswe n'abantu batatu bamuhoye iki bavuga uko mbyumvise ngo bari bafite inzoga yitwa gorira bavanye ruguru kwa papa Kristiye abo batatu uyu ngo ayibakaho ayibatseho ngo ishiramo umubwira kugura indi bayibuze nibwo bahise bamukubita ikibazo cy'utubari dukorera mu ngo hano busanzwe gihagaze gute kwa ari n'umwe mu baturage uvuze ko ngo iki kibazo hano gihari ari nayo mpamvu usanga hehisha abanyarugomo ngewe aha ngaha ndi umutwara sibo navuye hano saa tatu maze kubakingisha bose bari bakinze ariko utubari turahari dukora turahari twakoraga ariko bari bakinze ko nka mutwara sibo muri iki gihe cya covid ko utubari dufunze utu tubari dukora mwaba mwaradutangiye raporo bihagaze bite n'ejo twiriwe mu nama y'icyo kibazo cy'utubari ubona kizakemuka gite cyangwa impamvu twe tudakinze kandi tubari dufunze biraterwa ni nuko dufunga burundu nubwo wona rimaze kubafungisha nagiye ngiye kuryama saa tatu utubari twose mudufungishije twiriwe mu nama na mudugudu nicyo twakoze ejo saa 11 uyu munyerondo nibwo yakubiswe bigeze hafi saa moya kuki ataragezwa kwa muganga no harabura iki nahamagaye inzego z'umutekano zibanza gutwara abamukubise dutegereje kugira ngo tubone imodoka tumutware kwa muganga ku ruhande rw'abaturage nabo bavuga ko ikibazo cy'umutekano muke muri aka gace ngo ukomeje kuharangwa ngahani nuturuka kutubari tudasiba gukora umunsi ku wundi nge nibwo nyihagera ntabwo nabimenya ariko niba wakoze umunyerondo bakosheje nge nibwo nkeza ntabwo ndabimenya makuru ariko niba wakoze umunyerondo bakosheje oya ntabwo wategeza kubita umuntu utasomye buriya ni urugomo bakoze ntuye muri n'umudugudu wa Ntora nkaba ntuye hano nturaniye na hano habaye ikibazo ni ukuvuga ngo hari ikibazo n'ubundi ejo twari mu nama iki kibazo tukivugaho cy'abantu barara bapima ndetse abanyweye izo nzoga bagateza umutekano mukeya ntabwo bibaye none gusa icyifuzo mfite ni uko mwakurikirana cyane cyane abo bantu barara bapima kuko nibateza ikibazo iyo batarara bapima abo bantu baba baraye mu ngo zabo aba babihanirwe ariko n'ababaha inzoga nijoro nabo mubakurikirane abacuruza izi nzoga se barazwe abacuruza inzoga barazwe nabo ubwabo bari kubivugira njye nari mvuye mu rugo mvuye nje kuvoma hano mu gitondo saa 11 noneho ndaza maze kuvoma kuko hariya ku mugezi hari n'abandi bantu bari barimo bavoma noneho njye najyanye amazi gutya ngeze hirya numva uyu nguyu araboroshye kuboroga nibwo nateretse amazi ndagaruka ngeze hariya nsanga arimo arakubitwa yakubitwaga na bande bo bamuhoraga iki icyo bamuhoraga ntabwo nkizi ariko uko yakubiswemo hari n'umudamu wari uri hariya w'uburyo yambwiyemo yambwiye uburyo yakubiswemo ko yakubiswe inkoni nyinshi cyane ariko
bari babiri uwa gatatu ngo ntago yigeze amukubita umwe rero we yahise atoroka aragenda kibazo cyabaye ngaho wendaga kwita inzego z'umutekano ariko hano mu migana ahangaha akunda kudutegana na twitahiye abaturage bivuze ngo ikibazo cy'urugomo hano kireze kireze kuko hano ejo wundi nanciye baravuga ngo baraye bahanigiye umuntu nabonye bameze nk'aho imbwa zaharwaniye ubwo rero icyo nana hano bagomba badusabire ni umutekano wahaba kugira ngo n'ubu iyo hano hakujya bari umutekano n'uyu muntu yagukubitwa bigeze ahangaha Bamwe mu batawe muri yombi bakekwaho kugira uruhare mu gukubita uyu munyerondo bakamugira intere bigaragara ko bari basinze mu ijwi ryabo bagize bati Benyitirose Martin Biri hose Martin Munyerondo mwamukubise Ntago twamukubise nge mpageze mpageze n'abaturage barahari bantangira n'urugero mumpe baturage batanu nibasanga nakoze ko umuturo kuko umunyerondo nawe ubwo akabyivugira mu nkatira imyaka 5 abavuga kwa mukubise babitewe n'iki urabona bagutekereje gutyo gusa n'imbere y'Imana mpageze gutyo baravuga ati njyewe ko nari mpagaranye n'uwari umukuru kubukubi bari bamukubikise turi kumubatse bigenze gute abamukubise ariko urabaza ntago mbase ntabwo ngo waruhagaranye n'abamukubise yes okay Waruvuze ngo haruhagaranye n'abamukubise. Yes. Abamukubise singe. Rono aravuga ngo ngengo ndamucikishije. Akimara kuvuga ngo ngengo ndamucikishije, ano bakimara kuvuga ngo ngengo ndamucikishije. Nibwo ampagarikaga. Ubundi se ko numva ngo ngomwe iyi. Ndogo azikuye muri iki gitondo. Yes, akaba ari gusoma. Inzoga ruri mu gusomaho wayikuye nayinyweye nyine wayikuye tumaze guheka umuntu waragize ibyago bivuze ngo ku gisozi utubari turimo gukora ntabwo twari turi gukora wayinyweye nuko twari tumaze guheka umuntu tumeze ku mugezi kwa muganga turamanuka dusoma agacupa mwagasomeye nyine kwa papa kirisiye kwa papa kirisiye acuruza akabari ntabwo acuruza akabari yes aba ngewe kumukubita ndo umuntu w'umupapa maze imyaka 14 nubatse ikibazo cyabaye uwo bita korode ni nyiragutabara kora mu gasiyata nanyuza kora mu gasiyata ngewe navuye mu kazi taza nta n'ikibazo dufitanye nge nawe nta n'ikibazo dufitanye ahubwo nazamutse ngeze mu ndi kuzamuka kuko nkunda abantu bashaka kujya mu mu Rwanda ari umukongote yari afite bawurwaniye nawe ufata n'abantu n'umuntu n'umuturanyi wanjye n'iki nta kintu cyabaye kindi cyo kujya ngo mukubite nta n'ibintu birenze yakubiswe nande ya nge namurwaniriraga n'umukongote rafite na ufashe kuko nenza amusanga ati amfashe ambwira ati papa rufati narakubuze narakubuze ndawufata umukongote uranavunika ariko ngo ufate umukongote byagenze bite nuko hari umuntu we yanyitambitse agira ngo agiye kundwanya fata umukongote turawurwanira uravunika ako nakuvuga ngo byagiye kumukubita nta n'ikibazo cyabaye ariko n'ubu aramutse agize aramutse ari muzima kuko ngenda ndi kumwe nawe mu gasyata aramutse n'ubu bamupimye basanga yamaze gufata kuri yafashe ku kintu gihiye sibyo nk'umuntu w'umuyobozi mwese mwamukubita kuko yamwe gusubira wapi mumbaza se nini ninge mwamukubise kora kwa mwe ku kintu gihiye mwamuharinye muri make oya asere leta ni iki sabantu ndi mukore leta nabantu leta nabantu iki ikibazo niba umuntu akoza kosa ikosa niba araguhana niba araguhana bivuze ngo wamuharinye wowe wapi
nago namuhana ako mukongoti nyine urahari se nguboneke unwere kugo byagenze bawukuyeho bawujyana niba guhereza mukongoti umenye ukuntu byagenze umuntu afite mukongoti hano mukongoti niba uri umuyobozi nagufata gutya nago ari inka baragira fatamo hagati sibyo umuntu aba nanye aba code face noneho bamukubise kwera mukongoti nabise yaje arambwa ati papa rufa ndagukunda narakuze urumva ndabizi rukumfata amajwi cyangwa iki ndambwa nti rwose ndago nta kibazo gihari umuntu yahubutse ku ruhande ariko mwasinze mwanwe yiduke nimvuye mu kazi nabari ukunywa ni iki ngaho tubwiye ndakumva chef n'imbere y'Imana naje sanga uyu mugabo n'uwo mugabo bari kurwana umuyobozi uyu mugabo undi mugabo yarafite kiragitse noneho undi nawe afite iyo umuyobozi no nkimara kuhagera ariko bamukubise bamukubise ko ari wabanje kumwakanira none ndahagarara tse abantu bari gupfike sanga abandi bari kurwana ari babiri uyu ubona kurwana byatekeye imirwano yabo natekeye imirwano yabo nagira ngo ngumpagere ni ndebe imirwano yabo ko yari imeze guhagara ukurutse tumeze gutya ntago wapfa kwinjira ko ntago wapfa kwinjira ngo urebe icyo umuntu abamize ari gupfa urubanza ugahagarara ukabanza ukareba ibitekerezo bafite nibyo bari gupfa uyu munyerondo wagiye atengaswe mu maboko n'abaturage imodoka y'umurenge wa Gatsata yaje kumugeza ku kigo nderabuzima cya Gatsata kugira ngo yitabweho n'abaganga mu gihe abakekwaho kugira uruhare mu kumukubita umwe muri bo yaburi w'irengero abandi babiri bakaba bashyikirijwe urwego rw'ubugenzacyaha ribu sitasiyo ya Gatsata ikibazo cy'abanyerondo barimo gukubitwa n'abaturage ntago kivuzwe mu mujyi wa Kigali gusa kuko byari biherutse no kuvugwa mu majyaruguru y'u Rwanda aho umunyerondo yakubiswe ndetse akanaremwa ingumu abaturage bavuga ko ikibazo nk'iki cy'urugomo gikomeje kwibasira abashinzwe umutekano bakagombye gushaka umuti wo kukivugutira ngahanini birimo gukorwa n'abanyarugomo baba bamaze gusinda ibi bibaye mu gihe ibyemezo by'inama y'abaminisitiri bivuga ko utubari dufunzwe mu rwego rwo kwirinda icyorezo cya COVID-19 nubwo usanga utubari twaramaze kwimukira mu ngo cyangwa se bagashaka andi mayeri yo kuducuruzamo BTN TV mu murenge wa Gisozi wo mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali ndi Ndahiro Valence Papi.